kuwa kabiri kutariki ya gatandatu n'ukwezi kwa 9 umwaka 2016 kongera tubifuriza ikaze ku bakunzi mwese ba Zoomsport ba buri munsi kuva kwa mbere kugeza kwa gatano abakunzi bacu bose tukongera tubahe ikaze muri iki kiganiro cyo kuri uyu munsi n'umunsi mushya n'undi munsi mukanyura ubaye amateka ubwo nabo tuzatubibuka nk'inimisi nko kuri uyu munsi muri Zoomsport n'andi makuru mashya twabateguriye tuza kugenda tuyaganiraho yaba hano mu Rwanda ndetse no hirya no hino ku isi turi amakuru arimo arahavugwa nyango ni minota mike ibaze ariko myiza mu makuru ya myiza mu makuru bitewe na byinshi twabateguriye tuza kugarukaho ubwo ahubwo twe tureta twihuta cyane tubahaye ikaze twe twinjire mu makuru meze gute meze neza ah meze neza meze neza aka kuko numva kantu mu mazuru bitameze neza muri squa kavumbe joka kwinjemo nao hari ahantu turaza kureba icyatumye akwa gripe kaza reka duhere hano iwacu mu Rwanda ni kuri uyu wa kane nibwo haza gutangira rya rushanwa rya pre-season impamvu abantu baginaga babyibaza kusirushanwa muri vuga cyane rushanwa muzamahanga Rwanda rigaragaramo amakipe abira vuye Kongo no kuvuga sanga bale atatu hari sanga balende hari dofenoir ndetse na vita club na vita club ni rushanwa muzamahanga rigomba gutangira kuri uyu wa kane irushanwa rizitabirwa n'amakipe atanu y'u Rwanda birumvikana akaba azakina nayo makipe mu gihugu cya Kongo ndetse na y'u Rwanda tsindagurana kugira ngo abashe kwitwara neza kuri uyu munsi mugenzi wacu Jariki Fracu na Ivan Gatari bafashe urugendo batemberera amwe mu makipe yo mu Rwanda azitabirwa n'urushanwa kuva kuri Ape kugeza kuri Kiyovu Sport uciye kuri za Lyon Sport ese biteguye gute n'urushanwa Ivan Gatari ndetse na Jariki Fracu ndeka batwereke ikigenye ku buryo burambuye Irushanwa ryateguwe n'ikipe y'umujyi wa Kigali AS Kigali ni irushanwa rigomba guza amakipe 8 harimo amakipe atanu ya hano mu Rwanda harimo n'amakipe agera kuri 3 azaturuka mu gihugu cy'abaturanyi cya Congo Kinshasa amakipe ya hanga mu Rwanda kumije imyitozo kuri ubu mwabonye twasuye ikipe ya Lyon Sport iri gukora imyitozo ne ikipe ya Kiyovu Sport aya makipe ari kwitegura iri rushanwa rino mu itsinda rimwe kubwa Lyon Sport umutoza Masudi Juma avuga ko ari igihe cyiza cyo kugira ngo apime abakinnyi bashyashya bari muri ino ekipe arebe yuko abo basimbuye mu bagiye bashobora kuzagira ikintu bakora muri Lyon Sport mu gihe kiri imbere abantu basimbuye babandi bagiye ni Shasir hamwe na Kamara nibo bashasha twazanye no mwaka kandi barafifite ubushobozi abandi babanyarwanda ni babandi tuzakinisha turimo gushanja tactique kuko tuzakinisha nka systeme ebyiri imwe ukina dufite umwataka umwe hanyuma n'iyindi tuzakinisha abataka babiri umunsi tuzakinisha abataka babiri niyo tuzakinisha umunyarwanda umwe n'umunyamahanga umwe Mu bakinnyi bashyashya bari muri ino ekipe barimo umuzamu Mutimana Evariste uvuye mu ikipe ya Sofapaka mu gihugu cya Kenya uyu muzamu nawe ari hano mu Rwanda akaba atangaje kagarutse guhangana kugira ngo narebe niba yazagaruka mu ikipe y'igihugu mu gihe kiri imbere oya urebye ntabwo naba nimero ya kabiri ariko ubundi ni ugufashanya ni challenge ihari umutoza ni uzagira deciding uzaba ari mwiza akaba ari ujya mu muzamu Ya hano ndumva nahangana cyane kuko challenge nyinshi zari ziri hariya ni naho hakomeye hari n'abazamu benshi bakomeye na hano nuko ariko challenge ni ngaruye hano urebye bakame ntagazongera gusinzira mvuye kare nimero ya mbere uje kumwa challenge koko oya ubu ndabizi na performance izongera isubire hejuru ku kazi ko hadi challenge hariya ku ruhande utegereje iyo chance kandi rwo ikipe ya Kiyovu Sport yaje muri ano marushanwa nyuma y'ikipe ya Mukura Victory Sport yikuye muri iri rushanwa umutoza kana mujya Ruiz utoza ino kipe ya Kiyovu Sport avuga ko ari giye kiza kugira ngo asuzume abakinnyi bari mu ikipe ya Kiyovu Sport kuri ubu ngubu nkaba nkeka ko muri iki cyumweru turimo kugerageza gukosora ibitaragenze neza kuko nabonye akenshi ibitaragenze neza ari gutera mu izamu cyangwa se no kumenya gusubira mu myanya igihe batakaje umupira nkeka ko ibyo ngibyo turimo kugerageza kubikosoraho uyu munsi ariko nkavuga ko irushanwa tugiyemo atiri n'ungura bivuze sirushanwa ryo kujya gushaka igikombe ahubwo ni rushanwa ryo kujya kureba aho abasore mfite bageze no kugira ngo bashobore gushira ku bwoba kugira ngo bazatangire championnat nta gihunga bafite uyu mutoza atangaza ibingibi mu gihe mugenzi w'ikipe ya Lyon Sport atangaze kaje muri ino rushanwa guhangana byanashoboka akaba yatwara iki gikombe kuko amafaranga arimo nayo ngo barakeneye message ni ya yindi gusa no gushaka insinzi buri kanya uri kanya Lyon Sport ni insinzi kuko tubayeho kubera insinzi nta bindi ngo ni match amicali sinzi ni mayoya ikindi kintu nuko imbere yacu hari amafaranga uziko amafaranga ari byose mu kuri isi
tugomba kuyashakisha rero mu gutsinda. Nyuma rero yo kuva ku kibuga cyo kumumena aho ikipe ya Lyon Sport n'ikipe ya Kivu Sport zakora imyitozo, twakomereje ahangaha kuri ikipe ya Pere Football Club murimo mureba inyuma yanjye iri mu myitozo. Ikipe ya Pere Football Club niyo nimwe mu makipe araza kwitabira irushanwa ryateguwe n'ikipe y'umujyi wa Kigali. Gusa iyi kipe kugeza kuri ubu ngubu inkuru iri kwivugamo cyane ni inkuru y'ugenda ry'umutoza Kanyankore Gilbert Yaounde. Kugeza na n'ubu ngubu nta muntu uzi niba uyu mutoza akiri umutoza wa Pere Football Club cyangwa se yaramaze gusezererwa. Uko mwabibonye Yves Rwasamanzi niwe mutoza uri gutoza iyi kipe ya Pere Football Club, niyifuje kugira ibyo yatangariza TV10 abe yagira icyo avuga kuri icyo kibazo. Gusa avuga ko abakinnyi be bameze neza, akavuga kandi ko biteguye kuba bakina iyi mikino. Bari mu itsinda ritoroshye ririmo ikipe ya Kigali, ririmo ekipe ya AS Vita Club ndetse n'ikipe ya Dauphin Noir zo mu gihugu cya Congo. Ikipe ya Pere Football Club iratangira cyane ikipe ya Dauphin Noir kuri uyu wa gatanu, nibwo umukino wayo wa mbere utegerejwe. Na n'ubu ngubu uko wakwibaza niko nanjye nakwibaza, gusa iminsi zatubwira. Ese Kanyankore Gilbert azagaruka muri Pere Football Club? Ese abahorandi bavugwa bazagaruka muri no kipe y'ingabo z'igihugu? N'ugutegereza tukazareba. Kipe yanjye simpamya hano mu Rwanda ko ikipe yamagara imbere, ndayizeye ijana ku ijana. Apere ntabwo buyifite? Oya, mu makipe burya rwose mbona imbere yanjye ari zero niyo Apere. Ikipe yanjye ndayibona neza, ibishwanyaguzi urayizi, urumva banzura y'abafana bahari. Urumva abafana rero buri kuba banaje no kureba kipe tuzabona nayo ifite ibibazo ahubwo. Ifite abakinnyi b'abana bato bafite imisokorano hose baguruka iminota 200 bayikina. Ebana n'abana urumva bakoze difference muri championnat urabibonye. Onezime muri championnat araduteye. Urumva mwagire urabizi arangije ari umukinnyi mwakina hagati afite ibitego byinshi. Urumva none ukaza ukaza kuri Mangwende wahunze inzara muri Rayon Sports. Urumva Mangwende bazamuka garuka zamuka garuka kandi ananirwa fite rutanga kamotera abaguruka. Ya reka dushimire mugenzi wacu Jean-Luc ndetse na Ivan Gatari yango ni information nziza cyane kigiranye kiza cyane badukoreye bazengurutse ayo makipe ubwo bagomba no kureba AS Kigali ndetse na polisi nazo zigomba kwita bino rushanwa. Ya nka ekipe AS Kigali zakiri rushanwa yaranariteguye ndetse na ekipe ya polisi FC ku myiteguro yayo. Ubwo naho ngaho twahereye nyine mumenye 3 muri 5 agomba kuzahagararira u Rwanda muri rushanwa rihuza ni rushanwa rya pre-season ryateguwe na ekipe ya AS Kigali. Rushanwa rigomba gutangira ku munsi wa 4 ni amatsinda 2 nkuko Jarik yarari bigarutse ekipe ya PLFC AS Kigali mu itsinda rimwe Dauphin Noir ndetse na ekipe ya AS Vita Club. Bivuze ngo irindi tsinda rirazamo ama ekipe nka Police, ekipe ya Rayon Sport, hakazamo ekipe ya Kivu Sport ndetse na ekipe ya Sanga Balende nabo bari muri iryo tsinda. Bivuga bizakinirwaho ni bibiri, harimo ikibuga cya Stade ya Kigali ndetse na Stade Umuganda. Cyane ko nyuma yuko ekipe ya Mukura Victory Sport ivuye mu amarushanwa byari ngombwa ko Stade yahuye ikurwa mastada ya birumvikana koko stade yawe ntago yari kujyanwa muri amarushanwa byo nibyo kandi nta kipe izahakinira ubwo yabyungukiyemo ni ikipe ya Kivu Sport kuri Aloyce Kanamugire no kugerageza abo bakinnyi bashya afite we na gahunda yo gutwara icyo gikombe ariko wenda mu marushanwa hari uko bishobora kuzamwereka ni byiza n'ikijyanye kiza cyane kuri APRFC nyirango ku bakunzi bacu baracyabona ko APRFC biracyari kwa kuntu umutoza Kanyankore na n'ubu haragaragara hari mu myitozo nkuko twabivuze ku munsi wejo bivuze ngo no muri rushanwa dushaka kuzabona umutoza Kanyankore Yaounde adatoje ekipe ya PLFC. Uyu munsi turi kwa kabiri harabura umunsi umwe kugira ngo rushanwa nyirizina ritangire ya PLFC zakina umukino wa mbere ku munsi wa gatanu. Ntekereza nashidikanya ko utarabanye na ekipe ntabwo waza gutoza. Biragoye haravugwa amakuru menshi, haravugwa abahorandi bagomba kugera mu kipe ya PLFC, biravuga ko Kanyankore yirukanwe nubwo ngo atari yabibwirwa. Ibyo ni ibihuha biba bivugwa hano hanze ku mpamvu z'uko muri PLFC gutanga amakuru ni ikintu kiri hasi. Umuntu yaca ku ruhande gutanga amakuru mu kipe ya PLFC biri ku rwego hasi. Byumvikana ko rero ahatari amakuru avuka iki? Ibihuha. Avuka ibihuha ariko se. Buri muntu aravuga, buri muntu akavuga ikindi. Baduha, batubwiye, batwereka umuvugizi w'ikipe ya PLFC bari badusezeranyije ko ibyo dushaka byose, amakuru dushaka yose tuzajya tuyabonera igihe. Ariko aya ngaya yo umuvugizi. Ahora amubwira aho guhita ati ntabyo nzi, ibyerekeranye Kanyankore. Ntacyo nabivugaho. Ntacyo nabivugaho. Ariko kandi urabyumva ni mu rwego rwe. Niba nta makuru afite yo gutangaza. Ntacyo yavuga. Ntakintu afite. Ngibyo rero ni irushanwa rizatangira kuri uyu wa kane.
rushanwa twizere ko ku bakunzi umupira w'amaguru amazi giye kinini na umupira w'amaguru bareba cyane cyane ku makipe yabo numwanya yo kureba Lyon Sport numwanya yo kureba Kigali numwanya yo kureba APR numwanya yo kureba Kiyovu Sport ndetse na za Police zamaze kwiyubaka zagatwerekka uburyo championnat izaba bayitegwe championnat itaramenyekana izatangirira waba uzi giye championnat mu Rwanda izatangirira yaduhamagara katubwire oya ntago bishoboka nyine dutegereje inama y'inteko rusange ku itariki ya 17 waruvuze uti ama equipe azatwerekka isura championnat yeah. Rwanda nibyo usibye equipe ya mukuru Victory Sport iza kubura muri ama equipe andasigaye hose nibura niyo twavuga ngo igikombe kiri mu maboko yayo nayo kuyeme equipe ya Kiyovu Sport ko batubwiye ko gahunda bafite nta gikombe kirimo bagiye kwizamurira abakinnyi bakiri bato ariko equipe ya PLFC equipe ya Lyon Sport equipe ya Police aya namwe ama equipe ari guhatanira igikombe cya championnat yeah. Inyuma hasigaye equipe ya mukura yonyine wavuga ngo nari mu equipe atanira igikombe cya championnat ya reka dutegereze turebe ubwo tuzagenda tubireya ku ntangiriro ziri rusha ko rirushanwa rizaba ribyibushye kandi nkuko Masudi Juma bivuze ririmo n'amafaranga byumvikana ko nta mpamvu yuko ari rushanwa rizaba ryoroheje reka tugena noho ni kwa kabiri rusi kuri uyu munsi ninde niki kiri kuri gahunda kuri profile profile uyu munsi twabateguriye umugabo witwa Nathan Byukusenge twasuye muri Kamonyi hanyuma rero ni umugabo wavutse mu mwaka w'1980 ni umugabo wubatse ufite umugore n'umwana twaramusuye tuganira nawe byinshi atubwiye ku buzima bwe ubusanzwe n'umukinnyi w'umukino w'amagare ya n'umukinnyi w'umukino w'amagare ni inkuru ku buryo burambuye koko Ruth yaramusuye we na mugenzi wacu Thierry baraganira reka tunabasigiremo kugira ngo natane mu mukurikirane neza twe tubwo aho kumusubije eh naho kumusubije aka kabazo nazanye ni nabona gakuye ah ni wagakuye eh okay reka tumukurikire natane ngo buri wa kabiri ku bakunzi ba Zoomsport twabahitemo kujya tubasurira mu sportif uyu munsi kuri uyu wa kabiri twahisemo kuva mu mujyi wa Kigali twerekeza mu majyepfo Rwanda mu karere ka Kamonyi mu mudugudu warubona tujye gusura umukinnyi Nathan abasanzwe bamuzi n'umukinnyi w'umukino w'amagare ubusanzwe rero gashya twasanze by'umwihariko hano aho Nathan atuye n'iki giti cyavuka mureba iyo ushaka kugira ngo ugere kwa Nathan by'umwihariko nk'iyufashe inzira uturuka kuri Ruyenzi ubwire ugutwa ati ngeza ku giti cyo kwa Nathan ugahita uyoboka aho werekezaga reka kuri uyu munsi rero tugereho tumusure tumenye se ni muntu ki abayeho ate tuganire nawe kubijyanye n'ubuzima bwe Byukusenge Nathan navukiye hano Irunda na Gihara ndaharererwa ndakura natangirira umukino wo gusiganwa ku magare ari nabyo nkora ubu ngubu mvukana n'abana batanu navutse Luambe umwana w'iwacu abahungu batatu abakobwa babiri wisanze ukiri umukino w'amagare cyangwa mu muryango hari abandi bikomoraho
Umuryango ntabo gusa naje kubireba gusa ndabikunda niga muri primaire nakunda gukina umukino w'igare. Umukino w'amagare navuga ngo uri umwe mu bo byatangiriye no mu Rwanda kuko umukino w'amagare ntago maze igihe kinini abazamutse bashobora kuvuga ngo babona natanye. Ariko so wowe n'ikino no cyatumye uzamuka mukamuka ujyamo cyane ko wowe wakuze ntabyo ubona mu Rwanda. Buni mbere natwaraga igare sanswe rya Pinevaro. Nkajya nari kwesha na competition zisanzwe za Pinevaro zino ziba zabaye z'imirenge. Nyuma habaga club bita Sinerimai. Iyo club nagenda nyibamo ikora hari I Nyamirambo. Basaba igare bankusha amateste bantangiza kumi igare bita Edimegis rifite vitense eshanu. Iyo gare ndarikinisha ngenda ntera imbere uko nagendaga nitwara neza mu mikino twakinaraga icyo gihe bituma bagenda bampindurira irindi gare. Noneho 2006 nibwo twahoraga n'umusponsor Jack Boye atangira gufonda team mu Rwanda. Nabwo rero yatangiranye n'abantu batanu muri batanu ngira amahirwe nzamo. Mbwira rero urugendo rwa Natani kuva amaze guhura n'umutoza Jack Boye kuva icyo gihe kugeza uyu munsi ibihe yagiye agiramo aho yahereye naho ageze uyu munsi. Ndabyibuka ko twamuranye nawe amezi ane hano mu Rwanda yabaga I Butare twaramukurikiraga atwigisha byinshi tukageza Nyungwe tukagaruka mbega twabanye na amezi ane adukoresha training hano mu Rwanda. Nyuma yaho afata babiri afata Rafiki Jean de Dieu afata na Université Adrien abajyana South Africa muri mountain bike. Agezeyo ahita akomeza bajya muri Amerika aho baragaruka barataha bamaze nk'ibyumweru bibiri hano mu Rwanda nibwoherezaga amatike tumusanga muri Amerika kuko twari batanu nabwo dukora amatraining muri 2007 dukora training amezi ane muri Amerika tuvayo nibwo twatangiye tugarutse tukarukana ibikoresho bishyashya kumva gukora training n'ama competition genda byuka habaye African Games muri muri Algeria kigirwa rwa yitabiriye nyuma hagati twabanje kujya ni Burundi bega umukino ngo utangira kugenda utera imbere abantu batangira kugenda aho yumvamo ihindura isura 2008 bibuko nguko 2009 nibwo UCR yatangiye kuwushyira kuri kandiri yayo kuba babonaga ari umukino igihugu kimaze kuwumva cyangwa minisiteri imaze kumva ko ishobora gusapotinga wa mukino w'igare ugatera imbere bituma na UCR nayo iwubona ibona ko ishobora kubakira irabakira igashyira kuri kandiri. Nibwo rero turidirwa natangira kuba impuzamahanga nibwo wajya gukona ukabona abantu yatumirwa abone twajyaga dutumira abagande mbere abarundi abanyakenya tukumva ko twakoze turi Rwanda ariko ubu abo muri Europe Asia isi yose iraza ikaza gukina turi Rwanda. Hanyuma watubwiye ko kwikubitira ugitangira kuzamuka zamukiye muri Sinemay umuntu ashobora guhita yibaza se usibye sine wazamukiyemo icyo gihe ugatura na Jack Boye nta zindi club wajya ukinira. Ubu ndimo ndakina club bita Benediction ya Rubavu 2012 nibwo navuye muri Sinemay njya gukina muri Benediction. Uva muri Sinemay ujya muri ekipe ya Benediction uyu munsi turakubona muri Team Rwanda kuva muri club kwinjira muri Team Rwanda byaturutse he byo winjiyemo gute? Ubwo nuko nandi muri club ya Sinemay nyuma yaho ubwo twahoraga na Jacques yaduhamagaye abakinnyi bose batwara igara no mu Rwanda tumusanga I Butare yadukosha teste muri abo bantu yakoresheje teste bagera muri 11 natani nzamo muri top 5 ubwo muri abo batanu nibwo yatangiranye ahita atangira kuvuga ngo aba nibo bagize Team Rwanda. So Team Rwanda rero twari batanu tutangira gutesti dukora
abana dutoje amara gukomera tukamwinjizamo twaba batandatu ndi twabonye umwana ukomeye tukamwinjizamo babaye bari gutyo turazamuka tugira hafi ndumva tufite abakinnyi dusaga 20 cyangwa 25 timu Rwanda rero kuko yatangiriye kure ariko igenda izamu ubu ni Nathan Byukusenge ku gutwara igare mu muhanda tubwire kuri Nathan Byukusenge no muri mountain bike cyangwa ku igare ryo rica mu misozi najyaga mbireba ku mafilimi ngumva ko nanjye muri njye nabikina ngumva ikintu kirekiranye no gutwara abimodoka abe igare numva nagerageze muri njye numva cyane cyo cyose bimwira ngo ntago gishoboka ko ndumva ko kigerageze nibwo nyumwayo kugira ngo nyikoreshe oke ndagerageze nuko rero naje kugerageza umukino mountain bike amahirwe uza no kumpira ndakukina ngira kuri Jeux Olympiques watangiye ryari kugerageza muri mountain bike twabitangiriye rimwe 2007 Jack Boyer hamwe n'abandi bazungu b'Abanyamerika aribo bafite icyo bita Project Rwanda ariyo yashinze Team Rwanda bakoreshaga ibintu bita Worden Classes ibyo bintu byabagari bikuyemo igare ya mountain bike kamopine baro hakabamo na n'amagare bitogotogo ariryo gare ry'u Rwanda twe dufite twikorera Nathan umuntu ashobora guhita yibaza se Nathan amaze kwitabira amarushanwa angana iki muri umukino w'amagare mu gihe awumazemo by'umwihariko mu Rwanda turabizi ko ni Tour du Rwanda Rwanda Cycling Cup ariko hanze y'u Rwanda biranguye ni menshi kuva natangira 2007 nagiye ngenda ahantu henshi cyane hatandukanye hano ku isi ariko